Sekonde umeze ngu wageze yo kanduruge Doru kirirure rure mubyu sabwa Dore na urageza kudamara ranuru pfuruwe Sekonde umeze ngu wageze yo kanduruge Doru kirirure Dore na urageza kudamara ranuru pfuruwe Maramaza uinduke nchuti tekereza Ugugomba kugenda ikivicha Wena unduza gikora girungete utaza tungugwa Dori dusa, bwa gukora byani byinshi kandi dusa, bwa kwigana byani byinshi bitumaga, heko kaba inyaranga ngaho chungu, za ubujyumwete. Dori dusa, bwa gukora byani byinshi kandi dusa, bwa kwigana byani byinshi bitumaga, Heko kaba inyaranga ngaho chungu za ubujyumwete. Maramaza uinduke nchuti tekereza Ukugomba kugenda ikivicha Wena unduza gikora girungete utaza tungugwa Kwitegura ubugingo buhoraho n'umushinga uruti indi yose kandi kuhomba n'ukubura byose kuba maso niko kwitegura Kwitegura ubugingo buhoraho n'umushinga uruti indi yose kandi Omba nukubura byose kuba maso niko kwitegura Maramaza uinduke nchuti tekereza Ukugomba kugenda ikivicha Wena unduza gikora girungete utaza tungugwa Yesu wacu ntabwo yadutereranye yavuze ko azabana natwe iteka uganiwe muherekeze utayobya Yesu wacu ni uturengera Yesu wacu ntabwo yadutereranye yavuze ko azabana natwe iteka uganiwe Muherekeze utayobya Yesu wacu ni uturengera Maramaza uinduke nchuti tekereza Ukugomba kugenda ikivicha Wena unduza gikora girungete utaza tungugwa